intambwe ya kane y'ubwami bw'Imana yashakaga mu bantu ni ubwami bw'Imana mu itorero. Yesu amaze gutangiza umurimo w'itorero hano mu isi nyuma y'urupfu rwe rwo ku musaraba no kuzuka kwe, yarikomeresheje umwuka we. Ubwo bwami bw'Imana bwatangiye gukora mu itorero kuva icyo gihe kugeza uyu munsi no kugeza ubwo rizazamurwa rikakurwa mu isi. Nicyo gituma ubona mu itorero harimo amabanga akomeye y'ubwami bw'Imana, harimo kwirukana amashitani. Twiboneye n'amaso yacu ubwami bw'Imana bwirukana abadayimoni mu bantu. Twiboneye n'amaso yacu ubwami bw'Imana bukiza abantu barabasazi biruka ku gasozi. Ubwami bw'Imana busenyera Nyabingi n'ibindi bigirwamana abanyarwanda bo hambere basengaga, bene byo bakagira ubwoba ati tubishenye byatumara. Abanyamasengesho tukagenda tukabisenya, tukasatura amasekuru yabyo tugatwika. Hari naho byagiye bitabururwa babiteza abantu. Noneho rero umunsi umwe azasohoka aje kwiyerekana, kandi azaba ari kumwe n'abamarayika be, azaba ari kumwe n'abera be bose nk'uko tubivuze mu kanya, kugira ngo nabo abamenyekanishe mu isi yose ko batibeshye kumukurikira. Amen. Azaturata, Yesu azaturata. Hari yembona nk'abategetsi bajya mu karere cyangwa bajya ahandi hantu bakarata abaturage babaye indashyikirwa mu bintu runaka. Abo baturage bibahesha ishema mu bandi baturage. Yesu azaturata mu bamarayika, ariko arashaka no kuzaza kuturata mu isi. Abisi bamenye ngo burya ba bantu bahisemo neza sha, twe tubigira ibikino tugira ngo nukwigirisha, tugira ngo ntacyo zavamo. None Yesu azaturata bene data ni muhumure. Aho bari nyine ikuzimu mu isi y'imyuka, umubiri nawe uri mu gituro. Ntabwo rero bose bazazamuka, ariko ku nshuro ya kabiri noneho aziyerekana nk'uko tugiye kubibona. Uko azaba ateye rero icyo gihe kuza kuri iyo nshuro ya kabiri, noneho aho atazaza mu ibanga, aho atazaza yihishe, bizaba bimeze bite? Icyo gihe azaba aje nk'umwana w'umuntu, niko bibiri bitubwira muri Daniel ibice 7 umurongo wa 13. Abari kwiga izi nyigisho ndagira ngo mbasabe ikintu, mugerageze wige ufite n'agakaramu, ujye wandika iyi mirongo. Inshuti bakunzi ba Iyobokamana TV, turabasuhuje mu izina rya Yesu. Ni kwa kundi mutumenyere ko tugira gutya tukazana abakozi Imana batandukanye, maze tukabasha gukorana inkuru, bakatubwiriza ijambo ry'Imana, bakaduhamya ndetse n'ibindi. Murabona ko twicaranye rero n'umukozi w'Imana, niwe tugiye kuganira. Ndakwinginze kugira ngo ntucikwe n'iki kiganiro tugiye kugirana, cyangwa nirivuga butumwa agiye gukora, nuribona usharinge, urisangiza abandi kugira ngo nabo babashe gusobanukirwa ibyo bibaza ku bwami bw'Imana. Reka rero dutagire tumuha ikaze. Mwiriwe neza kandi muraho cyane bene data mwese bakurikira ijambo ry'Imana, namwe abahagarariye bino binyamakuru byacu bitugezaho amakuru ni meza. Turashima Yesu. Wow, tubaha ikaze cyane. Nanjye nishimiye kubana namwe no kubana n'abandi bantu bose bari hirya no hino bashobora gukurikirana ibiganiro. Muratangira mwibwira abantu badukurikiye kugira bamenye ngo tugiye gufatanya nande irivuga butumwa. Nitwa Nzabonimpaka yose, muramenyereye cyane abatari abashyitsi kuri ibi binyamakuru. Nishimiye rero kuba ndi kumwe n'Iyobokamana TV nanone, nk'uko nababwiye ngo ni urusengero mpuzamahanga Imana yadukinguriye kugira ngo dushobore kurukoreraho umurimo w'Imana wo guhembura imitima ya benshi bashobora kubikurikirana. Noneho na Evangelizero Monde TV nabyo ni ukuvuga ngo twigisha isi yacu. Ku batumva igifaransa, Evangelizero Monde ni ukwigisha isi yacu kugira ngo dushobore kubyaza umusaruro ivuga butumwa rigere ku bantu benshi. Mwese rero nabibwiraga kandi ngira ngo nguko umunyamakuru aduhaye ikaze, nanjye mbaha ikaze mu ijambo ry'Imana.
hari icyo nshaka ko twigishaho kijyanye, abantu benshi bagenda bibaza bakavuga ati se koko kuvuga ngo Yesu Kristo azima ingoma hano ku isi, ubwami bwe buzayobora ku isi, abantu benshi babishyira mu buryo bw'umwuka bakavuga se Yesu kuko azagaruka mu isi yongere nyine yima ingoma ayobora isi yose, abo umwami w'isi bizagenda gute? Abantu benshi babyibazaho ibintu bitandukanye. Ntekereza yuko ari byo tubagireho umugisha mwabasha kudusobanura cyangwa mukatwigisha iryo somo kw'abantu b'inararibonye kandi muzwiho kuba abantu bazi ijambo ry'Imana, mukadufasha kugira ngo abantu baze gusobanukirwa. Murakoze cyane. Iyi ni inyigisho nziza nubwo ikunda gukomerera benshi kuyivuga, ariko hamwe n'umwuka wera nk'uko twabisengeye kandi twaranabisengeye, ndizera yuko ari inyigisho ishobora guhembura imitima myinshi, cyane cyane igamije kwereka abantu ahazaza habo kugira ngo twicare tuzi ibidutegereje hariya imbere. Ni kimwe mu nyigisho, mu bice bigize inyigisho zo kugaruka kwa Yesu. Hari aho twabitangiriye, hari n'aho tuzabikomereza, ariko uyu mwanya tugiye gutaruka ibice byinshi dukurikijeho abakurikiye inyigisho yo kuza kwa Yesu. Tubanze tuvuge ku by'ubu bwami bwa Kristo hano mu isi, kugira ngo bikore abantu mu rujijo no mu gihirahiro, bamenye neza ingaruka y'ubukirisito n'agaciro kabwo ku bategereje kuza kwa Yesu. Yego. Tudatinze rero reka mbahe umwanya nyine kugira ngo mwinjire mu nyigisho. Imana ibafashe kandi ibakomeze, ireke mube impanda ubundi yo ize yivugira. Amen. Murakoze cyane. Nanjye mbyakiriye mbyishimiye, nkaba ngira ngo uyu mwanya rero dutangize n'ubundi ijambo ry'Imana. Turatangiza ijambo ry'Imana rigaragara mu gitabo cy'ibyahishuwe, ndetse turasoma no muri Matayo igice cya 3 kugira ngo twumve neza icyo Imana ishaka kuganira natwe muri izi nyigisho. Tudatinze rero reka tubanze dusenge Imana kugira ngo dusabire imitima y'abagiye kwakira ijambo bose aho bazaba bari hose ku isi, kugira ngo bazaryoherwe naryo kandi rizabakuze ribageze ku buzima bw'iteka. Mana yacu nyiri ububasha n'ubushobozi, turagushima kuko uri Imana yaduteguriye ibihe byiza, ukaduha Bibiliya mu rurimi twumva neza, kugira ngo natwe abanyarwanda n'abumva ikinyarwanda bari hirya no hino ku isi bashobore gukurikirana neza ijambo ryawe. Kumugisha izi nyigisho zigira umumaro, zikora umurimo wazo mu mitima y'abantu, nanjye uvuga zingarukeho zingirira umumaro, kandi umpaze ibyiza biva mu ijuru, amavuta y'umwuka wera tuyobore muri byose, kugira ngo dukomerere mu byo twizeye. Urakoze ko witeguye guhembura imitima no gufasha abantu bose biteguye kwakira ijambo ryawe, mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu. Amen. Reka rero hamwe n'iyi nyigisho nziza yerekeranye n'ubwami bwa Yesu Kristo, cyane turibanda ku bwami bwe hano mu isi. Turasoma mu byahishuriwe Yohana igice cya 20, igice cya 20 turasoma duhereye ku murongo wa 4, twumve icyo ijambo ry'Imana ritubwira, kuko niryo rituyobora. Ntabwo tuvuga ibintu by'ibihimbano dukuye mu mitwe yacu, tuvuga ibyo duhawe n'umwuka wera, kandi na Bibiliya n'umwuka wera wayiduhaye, yitwa impumeko y'Imana, inspiration de Dieu. Nicyo gituma rero iyo tubumbuye Bibiliya burya tuba dusa naho dufunguye amatwi yacu ngo twumve imvugo y'Imana. Igice cya 20 n'umurongo wa 4. Mbona intebe z'ubwami, mbona bazicaraho bahabwa ubucamanza, kandi mbona imyuka y'abaciwe ibihanga babahora guhamya kwa Yesu n'ijambo ry'Imana, ari bo bataramije ya nyamaswa cyangwa igishushanyo cyayo, kandi batashyizweho ikimenyetso cyayo, barazuka bimana na Kristo imyaka 1000. Uwo ni wo muzuko wa mbere. Abapfuye basigaye ntibazazuka iyo myaka 1000 itarashira, kandi ufite umugabane wo kuzuka kwa mbere arahirwa, kandi n'uwera. Urupfu rwa kabiri ntirubasha kugira icyo rutwara abameze batyo, ahubwo bazaba abatambyi b'Imana na Kristo, kandi bazimana nayo iyo myaka 1000. Bazimana nawe iyo myaka 1000. Iyo myaka 1000 nishira, Satani azabohorwa ava aho yari abohewe, azasohoka ajye kuyobya amahanga yo mu mfuruka enye z'isi,
Gogi na Magogi, kugira ngo ayakoranyirize intambara. Umubare wabo ni nk'umusenyi wo ku nyanja. Amen. Reka tube tugarukiye aho ngaho, tutaza kwinjira mu bindi bintu bikatwinjiza ahandi hantu hatari mu isomo. Noneho Matayo, ubutumwa bwiza bw'umwami wacu Yesu Kristo uko bwanditswe na Matayo, igice cya 4 nk'uko nari maze kubivuga. Turasoma rero cyangwa duhere ku gice cya 3. Igice cya 3 umurongo wa mbere haravuga ngo, icyo gihe Yohana umubatiza araza yigishiriza mu butayu bw'Iyudaya, yigisha agira ati, mwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Amen. Noneho muri cya gice cya 4 umurongo wa 17 haravuga ngo, Yesu ahera ubwo atangira kwigisha avuga ati, mwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Amen. Aya ni amagambo ngira ngo tuganireho aze kutwinjiza neza muri iki kibazo twatangije izi nyigisho zacu. Murumva ko ari Yohana umubatiza mu itangiriro rya mbere yaravuze ati, mwihane, nicyo kintu yahereyeho, mwihane kuko ubwami buri hafi. Hari impamvu yabivuze, turaza kuyigeraho. Na Yesu nawe atangiye kwigisha, niryo jambo rya mbere yatangiriyeho, ni ijambo ryo kwihana, ariko ku mpamvu. Mwihane kubera iyi mpamvu, ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Hano rero Matayo, ubutumwa bwiza bwa Matayo ubundi babwita ubutumwa bw'ubwami cyangwa ubutumwa bw'umwami, Evangile du Royaume, kubera yuko ubusangamo iby'ubwami bwa Yesu Kristo, uburyo bwagize ububasha bwabwo akiri no mu mubiri hano mu isi, bukagira ububasha bwabwo mu gihe yapfaga ageze kuzimu. Muzi byabaye uko Matayo abitubwira mu bice 27 guhera ku murongo wa 51, ibyabaye ageze ku musaraba, ibyabaye amaze gupfira ku musaraba, bitangaza 5 byabaye amaze gupfira ku musaraba, isi gatigita, ibitare bikameneka, ibituro bigakinguka, indumbi nyinshi z'abera zari zasinziriye zikazurwa, maze amaze kuzuka bakinjirana nawe mu murwa wera, bagakora karasisi, bakabonekera benshi. Bigaragara ngo ubwami bwa Yesu bwageze ku nsinzi ya nyuma yo gutsindira amahanga n'abantu bose. Nicyo gituma yatsinze n'urupfu, akazamuka mu bapfuye, kandi azamukanye imfunguzo z'urupfu n'izakuzimu. Bigaragara ngo yatangaje ubwami bw'Imana n'ikuzimu, azamurayo n'abantu b'abakiranutsi ba kera bari barakingiraniweyo. Ni ubutumwa bw'ubwami kuva avuka, uburyo yavutse, akavukira i Betelehemu nk'uko Matayo n'ubundi abivuga, aho abami b'Abayuda bavukiraga mu murwa wa Dawidi, agakora imirimo ya cyami irimo n'ibitangaza byo kwerekana ubumana bwe, harimo kuzura abapfuye. Ubwami bw'Imana buzura abapfuye, bugahagurutsa ibirema, bugahumura impumyi, bukerekana yuko koko ari umwami udasanzwe. Ndetse n'Abayuda bigeze bavuga ati, uyu muwana tumwimitse akatubera umwami, agakomeza gukoresha buriya bubasha bwe, yadukubitira ingoma y'Abaromani batwigaruriye bakatugira ingaruzwa muheto. Nuko umunsi umwe bashaka kumwimikira i Yerusalemu, ariko arabwira ngo no, ubwami bwanjye si ubwiza. Yesu afite ubwami rero, yaranabwemeye, abwira Abayuda yuko bwabaguye gitumo ntibabumenye, ariko yemeye ko ari umwami kandi ko afite ubwami agomba kuzatangaza. Noneho rero nguko Bibiliya ibiduhamiririza, kugaruka kwa Yesu Kristo kukaba kugizwe n'ibice 2 nyamukuru by'ingenzi. Twavuze igice cya mbere ntiturakirangiza, ibigendana n'uburyo azagaruka twari tubigarukirije ku bitangaza yavuze bizerekana yuko azaza kandi ko igihe cyo kuza kwe cyegereje. Ibitangaza cyangwa ibimenyetso byo kugaruka kwa Yesu, ntabwo ari ibitangaza, ni ibimenyetso byo kugaruka kwa Yesu. Twabivuzeho, abajya ku mbuga nkoranyambaga, abajya kuri uru rusengero rwacu Iyobokamana TV, Evangeliser Monde TV,
muzabona ibyo twavuze mu bimenyetso 14 Bibiliya yatangaje ku mugaragaro, ibyavuzwe na Yesu ubwe n'ibyavuzwe n'abahanuzi ba kera, bizaba byerekana yuko umwami Yesu Kristo umaze imyaka 2000 adutangarije itangazo ry'uko azagaruka, ibizaba bigaragaza imperuka neza y'ibihe no kwitegura ko agiye kuza. Twarabibonye, tubona n'uburyo byagiye bisohora mu binyejana bigiye bitambuka kugeza ibyinshi byasohoye muri iki kinyejana cya 20 tuvuyemo. Reka noneho muri iki cya 21 naho biri kugenda byihuta cyane. Ibyo byose twarabyize, tuziga n'ibindi bijyana noneho no kuzamuka kw'itorero nyirizina, tuziga n'ibyo rizakora rigeze mu ijuru, tuziga ubwami bwa Yesu Kristo. Ariko uyu mwanya ndagira ngo tuze kwibanda ku bwami bwe nyirizina, ku karubanda kumugaragara. Nubwo bwagiye bugira igihe cyo kubaho mu ibanga, ariko tibizakomeza kubibanga. Yesu azageraho atangaze iri tangazo ry'ubwami bwe ku mugaragaro, abe umwami abantu bose, amahanga yose akoranira imbere. Nk'uko rero Bibiliya biduhamiriza kugaruka kwe kugizwe n'ibice bibiri nyamukuru by'ingenzi. Igice cya mbere ni ukugaruka, agahagarara mu bicu, agahamagara itorero rye mu mbaraga z'umwuka wera n'ubusozi bw'umwuka wera. Abapfuye bamwizera bakumva iryo jwi, bakazamukana imibiri y'umuzuko. Apana iyi ngiyi bahambanwe, dore ko izaba yarashangukiye mu bituro, ntabwo izaba ikiriho. Hari abajya babyimagina bakavuga bati ese umuntu ko azaba yaraboze n'amagufa n'iki cyose azazuka gute? Nababwiye ko kubitekereza gutyo ni ugutekerereza iby'umwuka mu mubiri, kandi ntibishoboka. Ubwo Bibiliya biduhamiririza nimwe bizabaho, nitwe bizabaho, mureke tuzabibona tubigezemo. Uko wagiye kubona ukabona uvuyemo umuntu w'umugabo, ukabona uvuyemo umuntu w'umusore, ukabona uvuyemo umuntu w'ingumi, utazi iyo waturutse, waraherutse nyine uri uruhinja, ntunamenye mu buhinja bwawe uko wari umeze, uko utaruzi uko wari uryamye mu nda ya nyoko uri urusoro. None ukaba uri uwuriwe, ukaba ufite amatwi yumva ijambo ry'Imana, ukaba ufite amaso areba, ukaba uri umuntu normal wuzuye. Niko umunsi umwe uzibona mu kindi gihe udashobora kwimagina none ngo ugishyikire. Dushonje duhishiwe, ibyo twibazaho tuzabibona mu gihe cyo kugaruka ku mwami Yesu. N'uburyo tuzazuka ntibitureba, ahubwo ikitureba ni ugutegura neza uko tuzazuka tumeze, nuko tugiye kuzapfa tumeranye n'Imana, kugira ngo tube twiteguye neza kuzazukira ubugingo buhoraho. Tubitegura none rero muri iki gihe gito cyane tumara muri uyu mubiri, niho dutegurira ahazaza n'ibi byose bituri imbere bivuga iby'ubwami. Kuza kwa Yesu rero ubwa mbere azahamagara abapfuye bamwizera bazuke. Abazaba bakiriho nabo, kuko ntazarindira ko abantu bose ku isi babanza gupfa. Bibiliya itubwira mu Batesalonike yuko bazahindurwa bagahabwa imibiri, kuko iyi mibiri twambaye none ni imibiri ya burebure. Pawulo yita shitingi, yita ihema, ntayita inzu nyanzu. Bivuga ngo shitingi ni inzu isenyuka vuba, ishobora gusenywa n'umuyaga, amashitingi akaguruka. Mujya mubireba mu nkambi z'impunzi, ntabwo bafite amazu y'ubuturo nyabuturo. Ariko imibiri yo mu ijuru tuzahabwa mu muzuko akayita inzu iridire ikomeye rwose. Ni imibiri ndakumirwa, itegerwa n'ibindi bintu byegera iyi mibiri ya hano mu isi. Bazahindurwa rero, bazamuke babiyobowemo n'umwuka wera, kuko uhamagawe ngo zamukuze hano ntiwamenya aho ujya. Ariko uyu mwuka wera w'Imana azadufasha kuzamuka, dusanganire Yesu Kristo atakandagije ibirenge bye hano mu isi. Noneho kandi n'intego zizamuzana ubwa mbere zinyuranye nanone n'intego zigiye kumuzamuzana ubwa kabiri. Birumvikana ko Yesu azaza kabiri rero. Yesu amaze kuzamurirwa ku musozi wa Elayono, abamarayika babonekeye abigishwa be, barababwira bati Yesu bakuwemo akazamurwa mu ijuru, azaza atyo nguko mumubonye agenda. Iki ngiki abamarayika bahanuriye ko uyu musozi Yesu yazamuriweho. Bamanutse mu ijuru bagasanga abigishwa be aho bari bateraniye ku musozi wa Elayono. Kiragaragaza neza yuko uko bamubonye agenda n'ubundi ariko bazamubona agarutse. Icyo rero nicyo gihe cye cyo kugaruka ku nshuro ya kabiri.
bazongera kumubona, isi zubura amaso imurebe. Ubwa mbere araza ari ibanga ry'abakiranutsi gusa bamwizera, bamwemera, bapfuye bamwizera. Nta nibazahamagara bonyine, ni ukuvuga ko abandi bapfuye bo bazaguma mu bituro, bazaguma iyo ngiyo muri séjour de mort, aho bari nyine ikuzimu mu isi y'imyuka, umubiri nawe uri mu gituro. Ntabwo rero bose bazazamuka. Ariko ku nshuro ya kabiri noneho aziyerekana nk'uko tugiye kubibona. Uko azaba ateye rero icyo gihe kuza kuri iyo nshuro ya kabiri, noneho aho atazaza mu ibanga, aho atazaza yihishe, bizaba bimeze bite? Icyo gihe azaba aje nk'umwana w'umuntu, niko bibiri bitubwira muri Daniel ibice 7 umurongo wa 13. Akabitubwira Yesu ubwe muri Matayo ibice 24 umurongo wa 13. Akabitubwira mu byahishuwe igice cya mbere umurongo wa 12 kugeza ku murongo wa 17. Abari kwiga izi nyigisho ndagira ngo mbasabe ikintu, mugerageze wige ufite n'agakaramu, ujye wandika iyi mirongo, ubundi nawe usigara ukora nk'uzahabwa ikizamini. Nshobora no kuzagira ikindi gihe ntegura ikimeze nk'ikizamini cyo kugira ngo mbabaze ibibazo, kugira ngo iri somo tumenye neza ko ryacengeye mu bantu bagiye kuryakira. Ubwo rero iyi mirongo yo muri Bibiliya twabona umwanya wo kugenda tuyisoma yose, ariko ni isomo ridusaba kuvuga imirongo myinshi yo muri Bibiliya kugira ngo abantu batagira ngo ahari ni ibintu by'ibihimbano turi kuvuga, ni ibintu bifite inkomoko, bifite imbaraga, bitazabura kuba byanze bikunze, wabihinyura utabihinyura, abisi babyanga batabyanga, babyemera batabyemera, tikizatuma bitaba. Twebwe abera b'Imana isumba byose tubitegereje nk'ibyavuzwe nitabasha kubeshya, kandi nitwe bibikiwe tuzabibona. Haleluya. Uko azaba ateye rero nicyo navugaga mbabwira iriya mirongo tumaze kuvuga. Ikindi, abari mu isi bose bazamubona. Kuza kwe ubwa mbere aje gutwara itorero bizaba ari ibanga. Icyo gihe niho abamwizeye gusa bonyine ari bo bazamubona, bazumva impanda bakazamurwa. Ari naho bazahindurwa bagahabwa imibiri ibigenewe kwiye kuba mu ijuru, kuko iyi mibiri yacu ntishobora gusipora ubwiza bw'ijuru ngo ibubemo. Bibiliya rero irabiduhamiririza, bivuga ko amaso yose yo mu isi noneho azamureba. Wabibona mu byahishuriwe Yohana igice cya mbere n'umurongo wa 7, ukabibona muri Zekariya, umuhanuzi Zekariya igice cya 12 n'umurongo wa 10. Hatubwira ko none hazaza ku karubanda kumugaragaro agatunguka mu bicu, n'ubundi niko Bibiliya itubwira, kuko ngo abari mu isi bazamubona bubuye amaso, dore ubwami, dore umwami, dore ibibaye. Bamwe ntibazaba bazi ibyo ari byo, ariko hari abantu burya bajya bumva ijambo ry'Imana nubwo batariha agaciro, bazabimenya bati ibi ni bya bindi abakristo bajyaga bavuga, dore akabaye ku bicu. Icyo gihe rero tuzahindurwa, noneho abari mu isi kandi bazamubona n'amaso yabo, nk'uko ijambo ry'Imana ribitugaragarije. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Ikindi tubona hano bizatungura abo mu isi yose, nk'uko mu kuzamurwa kw'itorero bizatungurana, bigatungura abakristo mu nsengero, bigatungura abantu batari bazi ko biri bube, bigatungura abageni bari bagiye gushyingirwa, bigatungura abantu bari bari mu mishinga runaka, bigatungura amakorari, bigatungura nuko cyane cyane ku bazasigara bazavuga bati turatunguwe, Yesu yagarutse. Bazabati twari tuzi ko aza vuba gutya, twagira ngo haracyasigaye umwaka, twagira ngo haracyasigaye imyaka, byari byaravuzwe imyaka n'imyaka kuva kera, ntabwo twari tuzi noneho ko igihe cyabyo kigeze, adusanze duhuze duhugiwe, none dore turasigaye. Bizatungurana, kandi umwami ntiyabiduhishe bene data, yarabitubwiye ngo nguko ibise bitungura umugore utwite, niko no kuza k'umwana w'umuntu bizamera.
aravuga ngo nuko rero mube maso, buri gihe muhore muri maso, kuko mutazi umunsi bizaba. Ku giti cyawe, ku giti cyanjye, buri muntu wese ku giti cye asabwa kuba maso, akabera maso ubuzima bwe bw'umwuka. Ntabwo ari ukuba maso mu kivunge muri rusange, ahubwo ni buri wese ukajya umenya uko uryamye umeranye n'Imana, nujya ku buriri kuryama nijoro ukajya umenya uko ugiye mu kazi umeze, ukajya umenya uko utashye umeze uvuye mu kazi, ukareba yuko nta bintu byakwanduje byashobora gutuma impanda ivuze mu gicuku wasinziriye waza gusigara. Tugomba rero mu gihe twihannye ibyaha tukizera Kristo, dusabwa guhora turi maso, naho ubundi bizatungurana. Kandi no kuza kwe ubwa kabiri nabwo abari mu isi, abami b'amahanga, abaperezida, abagize amaguverinoma, inteko zishinga amategeko, abayoboye igisirikari n'igipolisi, abari munsi y'ijuru, abakire, abakene, abakomeye, aboroheje, bose bizabatungura. Nta mirwano izabaho ngo araje reka tumurwanye. Azaba nyine ari umwami, noneho ari umwami uri mu mbaraga z'Imana, uri mu bumana, kumwe bamutegerezaga bamutekerezaga, niko azaba ateye. Noneho ikindi tubona ko azaba ashagawe n'abamarayika. Tubisoma mu rwandiko rwa mbere rw'Abatesalonike igice cya mbere umurongo wa 7 n'uwa 8. Ijambo ry'Imana ritubwira neza ko azahishurwa ava mu ijuru azanye n'abamarayika b'ubwiza bwe, b'ubutware bwe, ahora inzigo abatemeye Imana. Ikindi kandi hano si abamarayika gusa, azaba ari kumwe n'itorero rye. Haleluya, amen. Itorero rye azaba ari kumwe naryo. None itorero muravuga ngo mbese bimeze bite? Ubwo Yesu yasubiraga mu ijuru, itorero rye yasize aribwiye ko azarizamura ry'Imana, rizazamurwa nyuma y'uko rimaze gupimwa imirimo yabo. Ni igikorwa kizakurikiraho nyuma y'uko rizamuwe. Azaripima imirimo ryamukoreye, ayigenzure ko yakoranwe kwera no gukiranuka. Narangiza aritake amakamba. Namara gutaka amakamba buri wese bamaze kwambika iyo myenda y'urwererane y'ijuru, nta rurimi mfite rwari basobanurira uko bizaba bimeze ngo mbabwire uwo mweru no kurabagirana, kuko tuzaba tumeze. Bizaba byifuzwa n'abami, bizaba byifuzwa n'abagaba b'ingabo, bizaba byifuzwa n'abantu b'ingeri zose. Aba banyemari ku isi n'abashoramari bakomakomeye bazaba bifuza kuba basa n'umwe mu bakirisitu wabaye gutyo Yesu azatugira, ntibabihabwe kubera ubutunzi bwabo n'ubwenge bwabo, ariko abera b'Imana tuzabihabwa ku buntu. Tumaze guhindurwa rero gutyo, twambaye amakamba y'izahabu, Yesu azadushorera atujyane mu birori yasize atubwiye, aho tuzasangirira vino nshya yateguye. Tuzabyiga mu icyo gika. Mu mbabarire ntabwo twagenda tuvugira ibintu mu bindi. Icyo gika nitukigeraho tuzabinoza neza. Ubwo rero abajyane muri ibyo birori afite intego nyamukuru yo kubamurikira Imana Data wa twese, ati ngaba babandi nacunguje amaraso yanjye, ngaba batumye ngira za nkovu mwambonanye ngarutse mu ijuru, mugatangazwa nuko ngarutse mu ijuru mfite inkovu nararimanutse njya gucungura abantu nta nkovu mfite, ariko dore ngaba abatumye ngira izi nkovu. Amen. Dore ngaba batumye ngira iyi nkovu yo mu rubavu, dore ngaba batumye ngira iyi nkovu y'ikamba ry'amahwa nambitswe ku bwawe. Azaba murikira Imana mu birori. Bibiri tubwira ko Imana izahaguruka nayo ikaduhereza, ikatwakira mu bwami bwo mu ijuru, ikatwakira mu gihugu cy'ijuru. Abamarayika bose b'Imana bakanezerwa, abacuranzi bo mu bamarayika bakaducurangira, kugira ngo twishimire kuba mu birori by'umukiza wacu Kristo Yesu, ibyo yasize avuze. Ubwoko bw'iyo vino yavuze ngo tuzayisangirira mu bwami bw'Imana, ntimuyimbaze nzaba ndi kumwe namwe, ahubwo turebana nyina kana ko mu jisho tuvuga tuti ngibi bya bindi twajyaga twumva. Haleluya. Imana rero idufashe kugira ngo tuzabe duhara, ahubwo hari amatsiko abantu bagira bakabaza bigisha, tusobanurire tubwire neza ko kandi ko kuzaba kameze. Nuko nawe yaba ari umuntu rero umeze nk'umutekamutwe, akiha kuvuga n'ibyo umwuka ataduhaye kuvuga, n'ibyo ataduhaye kumenya. Icyo nabimenyeho ngibwiwe na Bibiliya nk'uko mbabwiye, nzaba ndi kumwe namwe, tuzabyirebera imbona nkubone tubirimo. Nimureke dukiranuke gusa, naho ubundi ibyo ni ibyacu mu izina rya Yesu wabiduteguriye. Noneho rero
azaba ari kumwe rero n'iryo torero. Iryo torero nyuma rivuye mu ibyo birori, ibyo byose Bibiliya mu mvugo y'umwuka ibigereranya n'igihe cy'imyaka 7, ya yindi 3 n'igice ya mbere bari gupimwa imirimo, bari gutakwa amakamba, bitegura kujya mu birori nabyo bazamara mu imyaka 3 n'igice. Mu isaho bavuye, inkota izaba iri kuririmba, icumu rizaba rinywa amazi, bya bitwaro byose bya kirimbuzi bizaba noneho marayika yabibohoye ngo bene Adamu basubiranemo. Hazaba akaga gakomeye, umubabaro ukomeye muri iyo myaka 7, nubwo uwo mubabaro uzaremera cyane mu bwoko bwa Aburahamu, ariko n'amahanga ntazaba yorohewe. Ibyo n'abantu bakunda kubyibazaho cyane, uburyo ki isi izaba imeze nyuma yo kuzamurwa kw'itorero. Nta mahoro azaba arimo, niho ab'isi basigaye n'abakristo basigaye basigajwe nuko bari abakristo b'idini gusa badatunze agakiza kabonerwa muri Kristo Yesu by'ukuri. Bazamenya bati burya itorero rata ryari ridufatiye runini, kubana naryo mu isi byari bitumye dutegeka neza, tuyobora neza, ibintu bimeze neza. Bazamenya ko itorero nubwo none hari abihakura isuzugura ngo ntacyo rimaze, ngo iby'ubukristo bakabikuba na 0, ariko uwo munsi nirimara kuva mu isi bakabona ibiyibayemo bitagira rutangira, abayobozi bakomeye babuza ababumvira, ibintu byadogereye, amavuriro yakinzwe, amasoko yabonye bene yo Antikristo yigaruriye ibintu byose, kubibamo bisaba kubanza gutuka Imana, ugashyirwaho ikimenyetso cyo gusinyira Satani kubayuwe. Mu by'ukuri bazamenya ko itorero burya bwari ubwoko bw'Imana. Yesu adufashe dukomeze kuba mu itorero, ariko tuzabe naho hantu rizahungishirizwa akaga k'ibyago by'imperuka. Nyuma y'ibyo byose rero niho Kristo azagaruka, agarukanye na ba bamarayika twavuze, amanukane na rya torero rye babera be, kuko agomba kuba umwami. Itorero nk'umugeni we rikaba ari umwamikazi. Twabisomye mu byahishuwe ngo abakiranutsi b'Imana bakimana n'umwami wabo Kristo Yesu imyaka 1000, ari nabyo tugiye kwinjiramo. Mbere yo kubigeraho ariko twibukiranye ko ibyo tumaze kuvuga nabyo tubibona mu gitabo cy'umuhanuzi Zekariya ibice 14 umurongo wa 5, tukabibona mu rwandiko Paulo yandikiye Abakolosayi ibice 3 umurongo wa 4, tukabibona mu rwandiko rwa mbere rwanditswe na Petero igice cya mbere umurongo wa 6 n'uwa 7. Yesu azaba ari kumwe n'abera be bose, itorero rye. Ntabwo azadusiga iyo mu ijuru ngo aze mu isi wenyine, tuzagarukana kubera impamvu ngiye kubabwira mu kanya. Noneho rero aho azamanukira, ijambo ry'Imana ritubwira ko azamanukira nyine ku musozi wa Erayoni, kuko ubwo yazamurwaga asubira mu ijuru yazamukiye kuri uwo musozi wa Erayoni, kandi abamarayika barabwiye ngo uko mumubonye agenda azamukiye hano, n'ubundi niko muzamubona agarutse. Noneho wajya muri Zekariya ibice 12 umurongo wa 4 hakatubwira ko uwo musozi yazamukiye hasubira mu ijuru, ko ari wazongera kumanukiraho. Ni muri Aziya, mu gihugu cya Isiraheli, muri Yerusalemu rwagati, mu burasirazuba bwa Yerusalemu niho umwami wacu azamanukira. Ibyo biri mu buhanuzi bwa kera mbere yuko avuka, biri no mu buhanuzi bw'isezerano rishya. Amena. Uko mumubonye agenda azamukiye kuri uyu musozi, ni ku munsi umwe muzamubona agarutse n'ubundi kandi kuri uyu musozi. Zekariya 14 umurongo wa 4. Imana idufashe kumva neza aya magambo, tunibuke ko itorero Yesu yacunguye rigomba nyine kuzaba riri kumwe nawe kuri uwo musozi. Abamarayika barabihamije nk'uko tubivuze, kandi Imana idufashe kubyumva neza no kubisobanukirwa. Noneho rero tubonye uko azaza n'intego zizamuzana. Uhereye kera kose ubuhanuzi bwahanuye ibya Yesu bwagaragaje ko azaba umwami. Mbere yuko tureba imiterere y'ubu bwami rero noneho bwo kumugaragaro mu mubiri, noneho adashaka kubuhishahisha mu mashusho,
reka tugire ibyo tuvuga ku bijyanye n'intego zizamuzana hano mu isi, kuki ubundi Yesu atagomba kureka ngo itorero ryigumanire nawe iyo ngiyo mu ijuru, akora ibirori birangire, tubyagire mu ijuru, birangirira isi ishire, bigende gutyo. Hari intego rero afite Bibiliya iduhamiririza zigomba gutuma byanze bikunze aza gutegekera hano mu isi, nk'uko twabivuze mu gice kibanza, ni ukuvuga igice cyo kugaruka kwe ubwa mbere. Intego yo kugaruka kwa Yesu hano mu isi itandukanye cyane na za ntego zo kuza kwe bwa mbere aje kubicu gutwara itorero. Dore zimwe rero muri izo ntego duhamiririzwa n'ibyanditswe byera. Byanditswe byera bitwereka intego zizamuzana. Iya mbere, kwiyerekana ubwe no kugaragaza itorero rye. Amen. Ubu itorero ntiriragaragara, babona turi abirabura nk'abo batipuni b'abahungu n'abakobwa bo kwa runaka, babona barwara tukarwara batisera memishoze, kuba bizera uwo mwami wabo byose nicyo kimwe, natwe turi bamwe, niteka mutwe ry'abanyamadini. Ahubwo kuba babona bapfusha tugapfusha, bagira ingumba zitagira abana bakabona natwe abizera Imana turadukwamo n'ubugumba n'ibindi byago, bakabona turabisangiye, bagashyingura ababo tugashyingura abacu, baratwitiranya kuko dusangira ibyago. Ariko hari abaririmbyi bavuze ngo hora wihorera ibyacu saho bicira. Nubwo dufite ibyago dusangiye, ariko nibategereze gatoya bazamenya ko muri ibi byago byacu tugashima Imana, mu munezero tugashima Imana, twagira amafaranga makeya cyangwa menshi tugashima Imana, twagera mu nzego zikomeye tugashima Imana, abandi bagira batugeze muri urwo rwego, ntabakwiriye rwose gukomeza muri ibyo by'ikirokore, ntabakwiriye gukomeza muri ibyo by'igikirisitu, ariko twe tukaba tuzi banga twibitseho yuko kubaha Imana kwacu turi gutegura neza kuzajya twavamo abantu nyabantu bakomeye. Azaba rero azanwe no kugira ngo yiyerekane ubwe kandi yerekane n'itorero ko burya nubwo abantu basaga, nubwo bari abazungu nk'abandi bazungu, bakaba birabura nk'abandi birabura, bakaba abanyabyago nk'abandi banyabyago, bakaba abanyamubiri nk'abandi bambaye umubiri, ariko azaba ashaka kwiyerekana ubwe no kwerekana itorero rye. Kristo amaze imyaka 1000 ahishwe mu maso y'abantu, nubwo yigeze aba mu isi igihe gito, ariko nabo yaje mu bene Aburahamu Abisiraheli ntibamwemeye. Yari abizi ko batamwemera, ariko yibitseho ibanga ry'uko ari Imana yabamanukiye. Ubibona mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana igice cya mbere umurongo wa 11 n'uwa 12. Uyu munsi ari mu buturo bwera bwo mu ijuru nk'umutambyi mukuru, ashagawe n'abamarayika ibihumbi n'ibihumbi, kandi araho ngaho adusabira. Noneho rero umunsi umwe azasohoka aje kwiyerekana, kandi azaba ari kumwe n'abamarayika be, azaba ari kumwe n'abera be bose nk'uko tubivuze mu kanya, kugira ngo nabo abamenyekanishe mu isi yose ko batibeshye kumukurikira. Amen. Azaturata. Yesu azaturata. Hari yembona nk'abategetsi bajya mu karere cyangwa bajya ahandi hantu bakarata abaturage babaye indashyikirwa mu bintu runaka, abo baturage bibahesha ishema mu bandi baturage. Yesu azaturata mu bamarayika, ariko arashaka no kuzaza kuturata mu isi. Abisi bamenye ngo burya ba bantu bahisemo neza sha, twe tubigira ibikino tugira ngo nukwigirisha, tugira ngo ntacyo zavamo. None Yesu azaturata bene data ni muhumure. Uze kwiherera ubisome mu rwandiko rwandikiwe Abaheburayo ibice 9 umurongo wa 24 kugeza 28. Ubisome muri Zekariya ibice 12 umurongo wa 5. Ubisome mu rwambere rw'Abatesalonike ibice 3 umurongo wa 13. Kandi ubisome mu rwandiko rwanditswe na Yuda umurongo wa 14 n'uwa 15. Rugira igice kimwe murabizi.
iyo mirongo iraguhamiririza yuko ibyo Kanezi iyo ndimo mbabwiye ku iki gice atari itekamutwe, atari ibihimbano by'abantu. Azaba ashaka kwiyerekana ubwe noneho ku mugaragaro, kumwe bashatse kumwimika Yerusalemu akanga, uwo munsi azaba ati okay, noneho nta ruhari mu bifitemo, naje ndi umwami. Amen. Ibyo rero Bibiliya itubwira ko amaso y'abari mu isi bose azabireba, azamubona, ndetse na bamwe bamubambye Abayisiraheli nabo bazamureba. Bati nguriya ureke ndi Kristo wari utuzengereje ngo niwe Mesiya, nguriya rata azaba afite inkovu ze k'imitako y'abera. Nguriya rata, nguri wowe wasogokuruza bacu babambye, burya niwe wari Kristo by'ukuri, niwe Mesiya wasizwe. N'abamucumise nabo bazamureba, bamucumise imisumari, amacumu, byanditswe mu byahishuriye Yohana igice cya 1 umurongo wa 7, ukabibona no muri Zekariya ibice 12 umurongo wa 10, aho hatwereka neza yuko abari mu isi bazamwirebera imbona nkubone. Ubwo azashinga ibirenge bye ku musozi wa Elayono, abamwizeye bazahera ko berekanwe nawe bari mu bwiza, nk'uko tubisoma muri Zekariya igice cya 14 umurongo wa 14, kandi no mu Bakolosayi igice cya 3 umurongo wa 4. Kizaba ari igihe cy'icyubahiro ku itorero na Kristo nyiraryo, baziyerekana imbere y'amahanga yose. Muvuge ngo amen. Noneho rero izo ni intego ya mbere izamuzana, ni ukwirekana ubwe no kwerekana itorero rye. Icya kabiri, azabazanwe no gucira urubanza inyamaswa yo mu byahishuwe dusoma, umuhanuzi w'ibinyoma n'ingabo zabo. Kubera ko iyi nyamaswa Antikristo, uwo Bibiliya itubwira yivuye inyuma uburyo azakora amarorerwa nyuma y'uko itorero rivuye mu isi, agateza isi umubabaro ukomeye, ndetse n'umuhanuzi w'ibinyoma bazaba bogojoje isi, bayiteje akaga n'umubabaro ukomeye kubw'imbaraga bahabwa n'ikiyoka. Ibyo ni ibintu bishoreranye mu gitabo cy'ibyahishuwe. Bazaba bateranije abami bo mu isi n'ingabo zabo kugira ngo bonone umurwa wera Yerusalemu, umurwa ukundwa cyane, no gutsembaho Abayuda bose, nk'uko Zekariya yabihanuye mu bice 12 umurongo wa 1 kugeza ku 9, no mu bice 13 umurongo w'8 kugeza 14. Hatwereka neza uburyo bizaba bimereye Abayuda, kandi n'uburyo Yesu azazana no kugira ngo acire urubanza iyo nyamaswa Antikristo, acira urubanza umuhanuzi w'ibinyoma, acira urubanza na cya kiyoka. Igihe rero bazaba bagiye kumaraho Abayuda, nibwo Kristo azamanuka mu ijuru n'ingabo ze n'abera be. Abo bagizi ba nabi bazashaka no kurwanya Kristo babonye atungutse ku bicu ari ku ifarashi y'umweru. Reka tubisome mu byahishuwe, tujye tunyuzamo dusome n'imirongo mike kugira ngo n'abadafite Bibiliya batagira ngo wenda imirongo ndi kubabwira ntibabo. Ibyahishuriwe Yohana igice cya 19 umurongo wa 11, haravuga ngo mbona ijuru rikinguye, kandi ngiye kubona mbona ifarashi y'umweru uhetswe nayo yitwa uwo kwizerwa kandi uw'ukuri, niwe uca imanza zitabera akarwana intambara zikwiriye. Amaso ye ni ibirimi by'umuriro, no ku mutwe we afite ibisingo byinshi, kandi afite izina ritazwi n'umuntu wese keretse we wenyine. Yambaye umwenda winitswe mu maraso, kandi yitwa Jambo ry'Imana. Amen. Ingabo zo mu ijuru ziramukurikira zihetswe n'amafarashi y'imyeru, zambaye imyenda y'ibitare myiza yera kandi itanduye. Mu kanwa ke havamo inkota ityaye, kugira ngo ayikubita amahanga. Azayaragize inkoni y'icyuma yengesha ibirenge mu muvure w'inkazi y'umujinya w'Imana ishobora byose. Kandi ku mwenda we no ku kibero cye afite izina ryanditswe ngo umwami w'abami, akaba umutware utwara abatware. Amen. Oh, Yesu ashimwe cyane. Ngo abami bo mu isi n'ingabo zabo bakoranira kurwanya uhetswe na ya farashi n'ingabo ze. Aya ni amagambo rero atwereka ko
bazafatwa mpiri bagahanwa, nta kinyabubasha na kimwe munsi y'ijuru, nta bacura intwaro za kirimbuzi, nta Amerika, nta Europe, nta Korea, nta Bwongereza, nta Bufaransa, nta gihugu kiyita yuko gifite za arme nucléaire ngo ku buryo zizashobora guhangana n'abo bantu bera b'Imana. Intambara turwana ubuzirahagije, umwami wacu ntazadusubiza mu ntambara ngo twongere gutinya urusaku rw'amasasu no guturagurika kw'amabombe. Ibyo birarangirana n'iyi mibiri, icyo gihe niwe uzirwanirira wenyine, kandi ngo bazavunagurika ntawe ubakozeho. Azaba rero agira ngo yerekane yuko ari we wenyine ufite ijambo imbere y'ibyiyita ibihangange n'amahanga yo mu isi yose, azaba agomba kuyigarurira. Aho rero igihe bazaba bagiye kumaraho ubwoko bw'Abayuda, nibwo Kristo azamanuka n'ingabo ze, abo bagizi ba nabi bashake kubarwanya, kuko tubisomye hariya. Aho niho bazamenyera ubutware n'ububasha bwa Kristo, kuko iyo nyamaswa n'umuhanuzi w'ibinyoma bazafatwa mpiri, bajugunwe mu nyanja yaka umuriro, ingabo zabo zicishwe umwuka uva mu kanwa k'uhetswe na ya farashi ari we Yesu. Bisome muri Zaburi ya 2 ibice 2:3, ubisome mu rwa 2 rw'Abatesalonike ibice 2:8, ubisome mu Byahishuwe 19 umurongo wa 19 n'uwa 21. Ibyo biratwereka neza ibyo tuvuze hano, uko niko ubwami bw'isi bwarwanyaga Kristo n'ubwoko bwe buzatsindwa ku mugaragaro, kugira ngo hatangizwe ubwami bw'amahoro isi itegereje imyaka ibihumbi n'ibihumbi. Ntabwo turigira tubona ubwami bw'amahoro. Isi irayabeshya na gahe gato, abaturage b'igihugu kimwe kimwe bakabona agahenge k'igihe gito, ariko mu by'ukuri nta gihugu kiraho abaturage bacyo amahoro asesuye. Wenda bayaduha bakarinda umutekano bakagira gute, ariko ibintu byose ntaba ari shyashya. Habonekamo na ba kirogoye, hakabonekamo n'ibirwara bikananira abavuzi bacu, hakabonekamo n'abanzi ba ya mahoro bakayarwanya, ubwo n'ubundi ibintu bikongera bikavurungana. Nta mahoro ari mu isi, ariko uwo munsi bizagaragara neza yuko umwami w'amahoro aje gutangariza isi amahoro yari itegereje igihe kirekire. Intego ya 3 izamuzana ni ukuboha Satani. Ijambo ry'Imana ritubwira ko igihe ya nyamaswa n'umuhanuzi w'ibinyoma bazatabwa mu nyanja y'umuriro, Satani azafatwa mpiri, aboherwa ikuzimu kugira ngo atongera kuyobya amahanga. Azabohwa rero imyaka 1000. Bimwe twasomye mu Byahishuwe igice cya 20, mbona marayika amanuka ava mu ijuru afite urufunguzo rufungura ikuzimu, afite n'umunyururu munini mu ntoke ze. Afata cya kiyoka aricyo yanzoka ya kera, ariyo mwanzi na Satani, akibohera kugira ngo kimare imyaka 1000, akijugunya ikuzimu, arahakinga. Ashyiraho ikimenyetso gifatanya kugira ngo icyo kiyoka kitongera kuyobya amahanga kugeza aho iyo myaka 1000 izashirira. Iyo cyakoranishira gikwiriye kubohorerwa kugira ngo kimare igihe gito. Ndaza kubabwira cyangwa nzababwira igituma iki kiyoka kizongera kubohorerwa kugira ngo kimare igihe gitoya. Impamvu yabyo iri imbere mw'iri somo turimo twiga ry'ubwami bwa Kristo bw'imyaka 1000. Intego ya 4, azaba aje gutabara no gukiza ubwoko bwa Aburahamu bwitwa Isiraheli. Intumwa Pawulo avuga ko Imana itataye ubwoko bwayo bwa Isiraheli, nk'uko bivugwa mu Baroma igice cya 11 umurongo wa 1. Ushatse wasoma igice cya 9 n'icya 10 n'icya 11 cy'urwo rwandiko rw'Abaroma, uhasanga neza uburyo Abisiraheli Imana itabibagiwe burundu. Tituvuge ngo nuko babambye Yesu, ngo nuko ngo bacogoye mu by'iyobokamana. Uyu munsi bakaba bakora ibyaha byinshi, ariko Imana ntizibagirwa isezerano yagiranye na basekuruza babo Aburahamu na Isaka na Yakobo,
ndetse n'abandi bahanuzi babo. Imana ibafiteho umugambi mwiza wo kuzabatabara no kubakenura kugira ngo ibakize akaga k'ibyago by'isi bizaba byabamanukiye. Mu gihe rero Kristo azaba aje hano ku isi, azarengera izo ntore zayo zitwa Abayisiraheli. Bazaba basigaye ari bakeya, ni abazaba barokotse inkota ya Antikristo, kuko azabateza umubabaro ukomeye n'akaga n'urupfu rw'agashinyaguro, kuko bivugwa muri Yeremiya ibice 30:7, bikavugwa muri Zekariya ibice 12:1 kugeza 3. Kristo azakoranya Abayisiraheli bose bazasangwa bakiri mu mubiri, agirane nabo isezerano rishya. Ati mwicare mbabwire, noneho mbaha amabwiriza n'amategeko, ndaje. Azaba ari fiyeri ryabo bazasangwa bakiri bazima. Ibyo nanone aho azagirana nabo isezerano rishya tubibona muri Yeremiya ibice 11:10 kugeza 14. Tukabibona nanone muri Yeremiya ibice 31:35 kugeza 37, n'ibice 33:14 kugeza 21. Nubwo Isiraheli yiyononye ikanga ubwami bw'Imana ubwo yabambaga Mesiya wabo ari we Kristo, ariko kubw'isezerano Imana yagiranye na ba sekuruza babo ntabwo izabareka burundu. Abazasangwa bakiri mu mubiri mu gihe Kristo azaba agarutse gutangiza ubwami bwe bw'imyaka 1000, nibo gusa bafite amahirwe yo kwakira agakiza kabonerwa muri Kristo Yesu, kuko bazamwemera byanze bikunze. Ari nabyo uzabona muri bya bice 3 maze kubabwira, icya 9 n'icya 10 n'icya 11 by'umuhanuzi Yeremiya. Ayo mahirwe rero ntareba Abayisiraheli bazaba barapfuye muri iki gihe baranze agakiza, kuko batigeze bamenya umukiza. Abo bazarimbuka nk'abandi banyabyaha bose, ariko abapfuye bizera Kristo bo muri bo, amena, bazaba bari kumwe natwe muri ibyo birori no muri ubwo bwami bwa Kristo bw'imyaka 1000. Intego ya 5 ni ugusohoza ubwami bw'Imana mu bantu ku mugaragaro. Iri jambo ubwami bw'Imana ryari riri mu mugambi wayo kuva yarema umuntu bwa mbere muri Edeni. Niho Imana yagambiriye ko igomba kurema umuntu akaba umwami, agategeka toute la création divine. Iby'Imana yaremye byose yagombaga gushyiraho umutegetsi umeze nkayo, ufite ishusho yayo, ufite ubwenge bwo gutegeka ibindi bintu. Kandi koko murabyibuka ko umuntu yabikoze neza, yita ibindi bintu byose amazina, akorana n'Imana kugeza ku munsi wo kwiyonona agacumura. Niho abantu batangiye kugenda batakaza ubwami baremewe. Muri Edeni rero ni intambwe ya mbere tubonamo iby'ubwami bw'Imana, aho ijambo ry'Imana rivuga ngo turimo umuntu ase natwe agira ishusho yacu batware. Wabisoma mu Itangiriro igice cya mbere 26. Iri ni itangiriro ry'ubwami bw'Imana ku kiremwa muntu, kandi yashatse ko umuntu agira uruhare mu bwami bwayo muri Edeni. Iki ni ikintu cya mbere kirwereka ko Imana yashakaga ubwami mu bantu. Icya kabiri ni mu gihe cy'amategeko. Imana ubwayo niyo yagaragaje ubwami bwayo mu Isiraheli, kuko niyo yatangazaga amabwiriza n'amategeko bagenderaho, nk'uko biboneka mu gitabo cyo Kuva ibice 19:6. Nicyo gihe abateolojiya bita teokarasi, igihe cy'ubutegetsi bw'Imana mu bantu, ariyo yiyoborera, ariyo yitegekera ubwoko bwa Isiraheli. Icya gatatu Imana yashatse ku bwami bwayo buba mu bantu ni mu gihe cya Kristo, ubwo yazaga hano mu isi. Ubwami bw'Imana bwigaragaje muri we busa n'uburi ku mugaragaro mu buryo bw'umubiri wa Yesu, kuko babonye ubwami bw'Imana buri gukora ibitangaza bitandukanye, buzura abapfuye, buhagurutsa ibirema, buhumura impumyi. Ubwo ni ubwami bw'Imana bwari mu bantu buri kugenda bwigaragaza. Wabibona muri Matayo ibice 12:28. Intambwe ya 4 y'ubwami bw'Imana yashakaga mu bantu ni ubwami bw'Imana mu itorero. Yesu amaze gutangiza umurimo w'itorero hano mu isi, nyuma y'urupfu rwe rwo ku musaraba no kuzuka kwe, yarikomeresheje umwuka we.
ubwo bwami bw'Imana bwatangiye gukora mu itorero kuva icyo gihe kugeza uyu munsi no kugeza ubwo rizazamurwa rigakurwa mu isi. Nicyo gituma ubona mu itorero harimo amabanga akomeye y'ubwami bw'Imana, harimo kwirukana amashitani. Twiboneye n'amaso yacu ubwami bw'Imana bwirukana abadayimoni mu bantu. Twiboneye n'amaso yacu ubwami bw'Imana bukiza abantu barabasazi biruka ku gasozi. Ubwami bw'Imana busenyera Nyabingi n'ibindi bigirwamana abanyarwanda bo hambere basengaga, bene byo bakagira ubwoba ati tubishenye byatumara. Abanyamasengesho tukagenda tukabisenya, tukasatura amasekuru yabyo tugatwika. Hari naho byagiye bitabururwa babiteza abantu, nuko bikavuza induru ariko bikarangira bihunze. Ibyo ngibyo ntabwo ari ibyo tubwirwa gusa mu mirongo ya Bibiliya, tutagira ngo twizere Imana yo mu nyuguti gusa. Nibyo twiboneye ubwami bw'Imana bwagiye bukora tubireba. Abari bapfuye bagasengerwa bakagaruka mu mubiri. N'izindi ndwara zikomeye za sida n'ibindi, ubwami bw'Imana bugenda buzikura mu bantu. N'iyi coronavirus yogogoje isi, ubwo ubwami bw'Imana bukiri muri iyi si turimo turayikubita inshuro mu izina rya Yesu. Yaba isi yose yari ihagurutse igasenga, ahubwo abantu bagapfukama mu nsengero, hakabamwe ibiterane byo guhamagara Imana tutikanga ngo iradufatiramo. Ziriya ngoro ni ingoro z'Imana, zitwa insengero z'Imana, nizo gupfukamwamo, ahubwo tugahamagarira mu Imana. Mukareba ukuntu akaginga ka coronavirus tugakubita inshuro kubw'amasengesho n'amarira y'abera bagize ubwami bw'Imana. Bugenda bwiyerekana. Mu nyumve neza bene data namwe bayobozi bacu, ntabwo ibyo ndi kuvuga ari brage, ntabwo ari urwenya ndimo, ntabwo nahagarara kuri kamera ngo mpagarara imbere y'abantu ibihumbi n'ibihumbi ndi kuvuga ibintu by'amasigara cyicaro. N'uyu munsi wa none ndi umuhamya wo guhamya ko ibintu byananiye isi yose kubera ko ubwami bw'Imana bugifite ababuhagarariye hano ku isi bitwa itorero. Nicyo gituma turi kuburwanya twivuye inyuma. Ibyo mbabwiye bimwe nibyo nagiye mbona, nibyagiye biba mbihagazeho tubisengera, tukabona Imana ikoze ibitangaza, maze abantu bakagira bati ni ukuri aba ni abantu b'Imana. Nta n'ubwo buryo itorero ryakuze kugira ngo abantu bamenye ko ritandukanye n'ibindi bintu byo mu isi. Hari byananiye abadogiteri, itorero rikabishobora. Ntimubone ngo nuko itorero riri kugenda risa n'iritereganwa n'imiraba iby'iyobokamana bigenda bisa n'ibikendera bidahabwa agaciro gakwiriye. Ariko torero ni mwihangane, ni mube maso, isi tugira uko ishaka, ariko databuja turacyari kumwe. Kandi umunsi yahagurukiye kutwerekana imbere y'amahanga tukiri no mu mubiri, azakora ibintu bituma n'abadusuzuguye bamenya yuko twari ubwoko bw'Imana. Ndimucirwa intege n'abanyabyaha buzuye mu itorero bari kugenda batuma bisi badusuzugura bakadusebya, ariko umugeni wa Kristo aracyahari. Nimukomere, nge namwe turahari. Kuko iyo ujya kuvuga umugeni muzima wiheraho wowe, tuhera ku bandi ngo ariko hari abera bakiriho. None se wowe bivuga nduri uwera? Amen. Amen. Imana yacu ni nziza. Ibyo rero cyari igice cya mbere kizi inyigisho cy'ubwami bw'Imana mu bantu. Noneho rero tugiye kwinjira mu gice cya kabiri. Tuvuze izo ntego zizazana Yesu, impamvu agomba kuzana ubwami bwa hano mu isi. Ndagira ngo mu gice cya kabiri cy'inyigisho zacu tuzarebere hamwe ibijyana n'ubu bwami bwe bw'imyaka 1000 nyirizina tuyinjiremo, kuko ubundi yari nayo ntego nyamukuru yacu, ni ukugira ngo dushobore kurebera hamwe iby'ubu bwami bw'Imana mu bantu. Ibindi twavugaga byari ibijyana n'uburyo n'intego zizamuzana